Bisero kumwongere wa masimbo tuni nkaza masine mutusi mu wasegege wampaye rusiga byangwe rw'ibyasha inkatumye nte muri byambo kumwaka tubuze ibyamo iyo ni rwere ndasirishu yindami ndangwe zituranga indayi mu ndarangu indembi munyira mu nda mu nda ari havye gindu mirinda ararugo zirima kundondo hage harawindirimbo nicyo gihe nayiserohoza ndi na rwamazinduge mu nda nitarurangiranwa bisine rugira isura icyuyisano yageze mu byambi simbi byangwe ngo naho risije ni bombi byanze tagahora n'ibyiza nanjye ngume mu byuzuye bya ruhogo iyo ni inkomera y'urushuvu yatahanye n'urushuke ngo reka icani rw'ica amateka ntigira n'itendwe yenda miyendembye ngeze ku ndenganira ndemya nzaramye umwiza utagira inenge nkunda umuvandimwe wambaye umuvanda watanze nzamana nziza isimbye inzira nazunga yinjira ukwege igira urukundo rw'igikundiro rukayangana yari igize ngo izamu igiye kuzikira zanzara inshura nzimira zunga ujye gutimiza nje yatinya nkundita mu bya rutangira iyo ni intunganirwa y'uruhanga yagabye ihumure mu ruhimbo wayihumaga ijiramukashya iyo ni nduhura nayo ikirenga itazirisha ikiraro yongeye mu kiraro cy'ikiruhura ngo reka ishabirikize amashashi igendane n'amashashi zigere ishyanga izarishuga ishyamba bizantera gushambara ngeze ku mwisho ngo iyo nishimba nshimishije cyane n'ubu nzanitangira ishimwe gusa.